Tuvugane Banza iki? Wihumurize maze urumva Eh, tutaguha none ukakenera kugura telefone bwa fake. Tuvugane rero, nyeramo make. Ese urabona ko uragira nambarira ikote ku rindi se? Ntari uzajya uhinduranya, ariko wajya ureka kuba akadage, ariko. Ah, wasanga uri umujura, kuko abantu benshi bagenda bagurishiriza imyenda mu Oya, nzu. njye abajura n'abanga bwe mufasha, uzi ibintu mukorera? Ubu ni umujura, uzi ibintu mukorera iyo mufasha? Umukorera ibiki? Mpita ndapurana, mpita nkata ku ijosi, nta bintu uciye. Numva nyine tuvugane, nyeremo make. Ni fake. Okay, aka gakoti uretse mbanze ndebe nimba ari ariko si iri koti, ko numva ari umuhuza kwisana na hariya ruguru ku gipangu. Amakoti sasa. Wa mutipe muremure. Amakoti arasa ariko. Ukunda gukubitaho utunyogoro, ikoti se turi kubona ukunda kwambara ikoti se ushaka amanga? Gushakiramo gitanu. Rero ikoti ndahita nkukubitira aka gatagi, dore ni No, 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 no. Yagize. Hano mfitemo n'ikayi. No. Zanjye z'umuziki, ariko yo ntabwo nayikura. Yishakira. Anda n'aka kabiri. Yishakira. Neza, uyu cyane niba izi uragurisha amafaranga, uretse ngaho fata vuba, fata vuba wa mugabo. No, no. Ari akagabo maze. Uriya musaza aho ngaho twabona. Aya ntaribika nigendere. Mushenzi we, Kagabo we, Kagabo, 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 sha utazi we Kagabo, ngo amafaranga yanjye ugomba kuyanyishyura uko byagenda kose. Sha nawe ndahaguma aha ngaha, uranyishyura amafaranga yanjye. Sohokamo Kagabo, Kagabo, wasohotse mukanyishyura amafaranga yanjye rwose. Kagabo, reba n'amasaha tuba twasezeranye yo kuza, akaba inzira kuri saa No, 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 no. Ugire kano kazaro. Ese urashaka umwana uko wamuvuga kino cyane? Kunyeramo make. Basi nyereka tu. Dore wambaye n'agasengeri. Uretse kino cyane umwana, kano gakote wishyuye amafaranga wishyura telefone. Tujye tujya n'ubu guhera 2500, nanjye simvuze 5. 500? Reka reka, ubusa urabona njye nakwishyuraho neza, wenda ushobora kuguheza make. Ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ikibazo ubona uri gutuma yikubita hasi. Sha urakubona ndi kumwe. Ariko n'inzima nabi. Umaze yifata kuri kino cyane ahubwo kugura amazi. Sha nawe kweri, nawe hakusimana. Umva rero, njye ngiye kugukubita amafaranga, wumvishe? Nuyanga uhita urahita wikomereza kwa nyina. Sha uhite wikomereza, wumvishe? Rino koti ngiye kukujyana mu rugo, hari ibyo kurya bimwe byiza cyane, byiza cyane. Hari karoti, imineke, voka, hajya aha n'umusi w'inkoko n'ahandi nyine hepfo nyine wazi. Umunsi w'inkoko? Cyane, ntabwo waje kuwusura se? Sinakweretse. Wamenya ari hahandi mperuka kugira ni. Kugira ngo imbyino zawe zigende neza, batagira ngo ngende nakwereke watugiye mu komande. Dore ni kino gipangu kukwereka, wumvishe? Batugiye, ndashaka ibirayi, umuceri, amateke, amakaroni, ndetse nubwira ko ari byo matungo. Karoti zirahari, amakaroni urabizi neza. Ariko wongera mu cyangwa ujye kureba umujama Kagabo. Afite ideni, afite ideni Kagabo. Nitujya kumureba ahita akumira amafaranga. Ajya mufitiye amafaranga. Afite amafaranga 3205, ahita agukubita bitatu byonyine. Ariko nyine nubwo ngiye kujya nyine wawe nyine nkafata y'imyaka, ariko nyine nawe urandemera na senkani z'ikirere. Twebwe mpande zisa dore aho twakagabo ni hariya hepfo y'iryo moto. Wowe ufate wifuka ugenda usanga dore n'icyo twamwumva mu muhanda. Ni iki ngiki? We haguruka ahubwo, genda, haguruka, genda. Ubu n'ubwo baragumana. Genda nyine, uwo urasa nk'angahita ndugasubiza isa. We gazi, gazi ndogo n'ubu gazi koko aba yibagiwe ko uyu munsi turi butabona studio kwa porodinga indirimbo yacu koko. Njyewe aba yabyibagiwe koko. Ubu busika yuko kuri ubu ngubu ariko njye kureba Rutani, buriya wasanga ari njye kureba Rutani ubu. Amahoro rwose. Ubu nahise kureba Rutani ko agapangu dufite muri studio nyine hari akarungu tugiye gukora. Muri iyi minsi yo gukora. Cyakaye. Ariko rero nyine tugira ngo tubivuyeho, hari ibintu ashaka kukubaza. Ibiki? Ariko se wowe yambaye agapeti k'umuhondo ka Adidas? Ati none ngubu Didasi duturanye ushavuga se ko ari umwambaro wasigaye bambaye? Reka nawe, nese ni kuko bwa Adidas w'umuntu ngeni kubwira Adidas ikoti rya shapeti ry'umuhondo. Wa mutipe duhuye nkamuha icaji yanjye akanga kurimba, uwo mutipe turahuye ari kurigurisha. Ubwo ngubu bamaze no kumuhemba kare, iyi ni fegi yarangije kunywa. Ubwo wowe ugiye kundangira ibicuma, ushobora no kugura akantu nk'umuntu w'inyuma, sibyo se? Reka nkubwire rero, tubona utambika hano ubona ko wa mukecuru w'inzobe. Ndahabona. Wa wundi wahariya. Harya witwa Rosiyata? Wa kwa Nosiyata, urahita umanuka gato kwa Nuze, utambika munsi ya kwa Nuze, urahita ugera kwa Nuze, ahita akurangira Nuze, ahita akubwira ujye kwa Nuze nyine, urahita muri ka kayira ko hepfo yo kwa Nuze, munsi y'urutoki rwo kwa Nuze, andi kwa Nuze. Ntabwo mvura kandi nubwo uri kundangira ndi kumva nta kigenda cyawe kundangira kwa Ntuze manuka n'umutekano. Reka nkubwire none, tabika muri iyi nzu, urahita ugera mu kayira kamanuka, uhita ukamanukamo, nurangiza kukamanukamo urahita ubona akandi gatambika. Aho ngaho ni Noneho ukamubona. Wowe kumva nubwo uri kundangira kuri kambe nk'u Tani, Tani we agasubira wasanga na Rutani ububiko. Kansohoke, ndabizi bagira inzara nyinshi hano ku Rwanda. Run. Mbaza iki mana? Kubaza icyo wambaye. Wowe umbaza iki ariko mana? Abantu namwe mana. Wambaye ibyangwe byanjye none ngo ndakubaza iki? Byanga ubizi. Ikoti wambaye se noneho ni iryawe? No kote se, no kote ni byanga. No, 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 no. Ariko njyewe ndi kubona ibibazo nari mfite bibonewe ibisubizo. Byanga. Ikintu njyewe nshaka ndikumereza ipensi wanjye, ubundi ukikomeza nanjye nkwikomereza. Aya madage njya mbwira, aya madage njya mbwira rwose, aho ibiti n'ibiti, ibiti n'ibiti, oya, njye ntabwo tuba turi kumwe mana. Mama, mpereza ibyanjye muneza abadiyakoni ngo ngende ngo kwa Kagabo, nsanze nyina ari kugoha ibadi, ariko ibyo ankoreye ankubise umwuko ndagasa muneza Kagabo ngo agufitiye amafaranga. Akugize ute se mana? Akugize? Reba akabuno katose imana. Mbese no kote ubundi mana si waringurishije? Neza si njyewe nyine, ahubwo mpereza ibyanjye nimba ari amafaranga. Rero no mujinga wanyiginze aho yambwira ati ngo ni iki, akira rwose, twari icyansi cyawe radiyo muri kino kigiga cyawe. Namurose. Nakwibeshya ariko wihangane muvandi. Ahubwo wowe dufite ikibazo.